Mbifurije ineza n'urukundo ntore za data nshuti zanjye dutaramanye kuri uyu munsi. Amahoro y'Imana n'abasesekareho, urukundo rw'Imana rukomeze rugurumane mu mitima yanyu muri ibi bihe bidasanzwe kandi muri ibi bihe bishya biri kugenda bibigaragariza, kugira ngo mukomere ku rugamba kandi mukomeze mwikindikize intwaro muhabwa na data. Turahari nk'abatagatifu kugira ngo twunge ubumwe namwe kandi tubagaragarize urukundo n'umushyikirano tubafitiye, uko twaje tubasanga kugira ngo tubasanganize urukundo rwacu kandi tubafashe kurwana urugamba inkundura. Muri mu ntambara ikomeye mu isi kandi muri mu ntambara y'ukwemera, ngaho nimube maso musenge kandi igihe cyose mumenye inyigisho muhabwa kandi mumenye icyo Kristo Nyagasani yabigishije kandi yabatoje. Yabatoje urukundo rukomeye, abatoza kugira neza aho muri hose kandi abatoza imvugo nziza, kugira ngo aho muri naho mugenda muhagaragaze ikimenyetso kidasibangana cy'uhoraho Imana, kandi muhagaragaze urumuri rukomeye, kuko ari igihe cyo kumurikira isi yose kandi akaba ari igihe cyo kuyikura mu mwijima yishyizemo. Dore isi iri kugenda igana umwijima kandi iri kugenda igana umwanzi. Ni igihe rero cyo kuba maso mwebwe abayituye kandi mwebwe biremwa by'uhoraho, mwebwe mwatoranyijwe kandi mugashyirwaho ikimenyetso kidasibangana. Nimukomere ku rugamba kandi mukomeze mwitwaze intwaro mwahawe na data, ko yabahaye byose kandi mugahabwa imbaraga zikomeye, kugira ngo igihe nk'iki ngiki, igihe kidasanzwe kandi igihe cy'intambara iri kugenda irwanira mu mitima ya benshi, kugira ngo mwebwe muhugukirwe no kumenya igihe mugezemo, kugira ngo mumenye intwaro mugomba gukoresha ndetse n'amasasu mugomba gusohora. Nimusenge cyane, musenge ubutaretsa, kugira ngo mwigizeyo ibikorwa byose by'umwijima kandi mwigizeyo ibikorwa bya shitani, ko shitani iri kugenda yigaragambya kandi ikaba iri kugenda ikubita agatoki ku kandi, kuko iri gushaka abasenga kandi abasenga by'ukuri akaba ari bishakashaka cyane, kugira ngo irebe uko yabavutse icyiza bahawe na data. Nimumenye ubwenge kandi mumenye icyo muri cyo, mwirinde kwiyandavuza kandi mwirinde gutoraguzwa, ahubwo iteka n'iteka muharanire kuba intumwa nziza z'amahoro. Nimusabire isi yose, muyisabire amahoro kandi muyisabire umutekano, muyisabire gushyira hamwe mukuzuzanya muri byose, ndetse no kurushaho gutega amatwi ijwi ry'uhoraho Imana umuremyi wa byose, kuko hariho benshi aho kugira ngo bumve ahubwo bari kugenda bumvirana, aho kugira ngo batege amatwi bamenye aho ibihe bigeze. Benshi bakaba bakomeje gukabya ikibi muri bo kandi bakaba bakomeje kohoka ku bikorwa by'umwanzi. Nimuhugukirwe no gusenga kandi muhugukirwe no kumenya urukundo Imana yabakunze iki gihe cyose, urukundo uhoraho Imana yabagaragarije. Mukomeze murwakire kandi mukomeze murushyigikire, mwirinde ko umwanzi yarutoba kandi mwirinde ko umwanzi yashyiramo ikizinga. Mwatwikirijwe kandi mwashyizweho igitambaro cyera, kugira ngo iteka n'iteka namwe imitima yanyu ihore yera. Ngaho rero nimukomeze mwisukure, mwirinde ubwandu bwose kandi mwirinde ko umutima wanyu wazamo ikizinga. Turaza tukabatoza inzira nziza y'ukwemera, kwizera ndetse n'urukundo, kugira ngo urwo rukundo rukomeze rwigaragaze kandi uwo mucyo mwiza ukomeze witamurure cyane cyane mu kubasakazaho ibyiza by'ijuru ndetse no kumurikira intambwe zanyu za buri munsi. Uhoraho Imana yiteguye gucira urubanza buri wese kandi nta n'umwe asize, kuko ari igihe cyo gucuncumura kandi akaba ari igihe cyo gukunguta imyanda yose, kugira ngo hakurwemo ibipfu bityo ibizima bishyigikirwe kandi bibikwe neza, bihunikwe mu bigega bibyara umusaruro kandi bibyare inyungu. Nkagira nti ibiremwa by'uhoraho se mwebwe muri hehe? Muherereye hehe? Imitima yanyu imeze ite? Cyangwa ibitekerezo byanyu biraberekeza hehe? Dore benshi bakomeje kuyoba no kuyobagurika, abandi bari kugenda bareba aho ibihe bigeze, aho kugira ngo bamenye uko bitwara cyane cyane muri ibi bihe. Benshi bakaba bakomeje kurambirwa no kurambika, abandi bakaba bakomeje kumva ko gukorera Imana ntacyo bivuze, kuko akenshi na kenshi babona ko iby'Imana bitinda, ariko kandi mwibuke ko isezerano ry'Imana
ntirihera, ahubwo iteka ririgaragaza kandi ibikorwa byayo bikishyira ku mugaragaro igihe cya nyacyo. Ariko benshi mu isi bigira imigambi kandi nyamara umugambi mwiza utangwa n'Uhoraho Imana, bityo benshi bakajya kwitekerezaho cyane no kwitindaho, aho kugira ngo batege amatwi bumve icyo Uhoraho Imana ababwira kandi bagana inzira Uhoraho Imana berekezamo. Benshi bakincira inzira, bagera mu nzira rero basanga inzira igoranye kandi inzira ikakaye, bagatangira gutunga urutoki Uhoraho Imana nyamara atari we wayoboyemo. Uhoraho Imana abo ayoboye barayoborwa kandi bagahora iteka bishimye kuko abayobora neza, kandi koko ububasha bwe bukigaragariza bose kandi bukigaragariza abamukunda. Namwe rero nimumukomereho, mwirinde kumuryarya kandi mwirinde kuba inkorabusa, ahubwo igihe cyose mugaragaza umusaruro mwakoze. Ni igihe rero cyo kugira ngo icyihishe mu mutima gisohorwe kandi koko kigaragare. Icyiza kizagaragara ndetse n'ikibi kizagaragara. Abigaragaza ko ari beza cyane cyane nyamara ari inyuma imbere mu mitima yabo haraboze, abo bose nabo bagiye gushyirwa ku mugaragaro, kuko ubu ngubu buri wese ari ku izamu kandi buri wese akaba ari ku munzane. Nkagira nti rero mwebwe muri ku mazamu nimurinde neza, mwirinde ko umwanzi yabinjirana kandi mwirinde ko umwanzi yabatsinda ibitego. Muri mu kibuga mukina, ariko kandi muri gukina mu buryo bukomeye. Ni igihe cyo kudahuga, ni igihe cyo kutarangara, kuko umwanzi ashaka kubatsinda ibitego kandi koko benshi akaba ari kugenda abyinjiza. Bityo benshi aho kugira ngo bamenye uko batsinda kandi bamenye aho bagomba gutera cyane cyane umupira bari gukina, benshi bakaba bari kwitsinda bo ubwabo, bakitega imitego kandi bakishandikira imitego, bakibwira ko umwanzi ari we wabateze. Dore benshi bari kwitega nyamara bakagombye kunyura mu nzira Uhoraho Imana bamurikira. Nimumenye rero ibikomotse kuri Uhoraho Imana kandi mumenye icyo Uhoraho Imana abifuzaho kandi icyo abashakaho. Yifuza imitima yanyu isukuye kandi yifuza umutima cyane cyane urimo ineza n'urukundo, kuko urwo rukundo ari rwo yifuza kuri buri wese. Ntawe rero ushobora kumugera imbere kandi ntawe ushobora kumugera iruhande yuzuye isindwe, yuzuye ikibi kandi yuzuye umwanda. Ni igihe rero cyo gukaraba muri ibi bihe kugira ngo buri wese abashe gutambuka kandi buri wese abashe kwambuka inyanja y'ibigerageza, inyanja y'ibitotezo kandi inyanja ikomeye cyane buri wese agomba kunyuramo. Abasenga nimube maso kandi mumenye kwakira ububasha bw'ijuru mu buryo bunogeye kandi mu buryo buboneye, kuko umwanzi ari kubashaka mu buryo bwose kugira ngo abatsikize bagabeho ibitero. Ariko kandi namwe ntimuhungabane kandi ntimugire ubwoba, mumenye ko ibi bihe mwabibwiwe kandi ibi bihe mwabyigishijwe kugira ngo mumenye igihe mubigezemo, n'igihe mubigezemo mumenye uko mugomba kubyitwaramo. Ni igihe cyo kuba maso, si igihe cyo gusinzira. Dore benshi barasinziye, benshi bari gutangara gusa, benshi aho kugira ngo babone aho icyerekezo cy'isi kiri kugenda kiberekeza ngo bafate umugambi mwiza wo guhinduka, ahubwo benshi bari kugana habi kandi benshi bari gutangira kohoka ku by'umwanzi, kuko nyirizina babona ko igihe cyabo cyabagereyeho. Nyamara iki gihe si igihe cyo kurambirwa, si igihe cyo kurambika intwaro, ahubwo ni igihe cyo kuzibatura mwebwe mwese mwarambitse kandi mwebwe mwese mwarambiwe. Inkoni y'Uwiteka Imana irurutse kandi umujinya w'Uhoraho Imana uramanutse mu buryo bwose, kandi ububasha bwe abwururukirije mu isi yose mu buryo bukomeye, kugira ngo cyane cyane kiremwa muntu ukomeje kwigira nabi kandi ukomeje kwigira akaraha kajya hehe, kugira ngo buri wese yerekwe ububasha bw'Uhoraho Imana, kuko Imana itavogerwa kandi Imana idahishwa, ahubwo iteka n'iteka igenzura ibitekerezo bya buri wese kandi igasuzuma ibikorwa bya buri wese. Benshi mu isi murahishanya mukaryaryana kandi akenshi na kenshi mukiyoberanyaho, ariko kandi iki gihe ni igihe cyo kugira ngo igituye muri mwene muntu cyose kigaragare. Erega ni igihe cyo kubiza mu buryo budasanzwe kandi ni igihe ububasha bw'Uhoraho Imana bwururutse kugira ngo ikibi kireka kwihishikana, ahubwo kigaragare muri byose, kuko ubu ngubu abakora ikibi bagiye kugaragara kandi nta n'umwe utazatangazwa ku mugaragaro.
Erega ibyahishwe abahanga n'abanyabwenge byahishuriwe abaciye bugufi, kandi koko ibikorerwa mu bwihisho bigiye gushyirwa ku mugaragaro. Hari benshi rero bumva ko bihisha amaso y'abantu, ariko kandi bakirengagiza ko ijisho ry'ijuru ribareba, kandi iteka n'iteka ibitekerezo bya mwene muntu bigahora bisomwa. Ni igihe rero cyo kugira ngo byose bigaragare, kuko nyirizina isi ikomeje guhindanywa na benshi, kandi ikaba ikomeje kuzunguzwa n'umwanzi. Uhoraho Imana rero arororotse kugira ngo ashyire byose ku murongo, kandi nta na hamwe azatambuka, ahubwo ni igihe cyo kumubererekera kugira ngo atambuke kandi akore imirimo ye uko abyifuza kandi uko abishaka. Akomeje gutoza ingabo ziri mu isi mu buryo bukomeye, kugira ngo abaharanira icyiza kandi abaharanira kuba mu gushaka kw'Imana bakomezwe kandi bongererwe imbaraga n'ubutwari, kandi bongererwe amavuta mu buzima bwabo bwa buri munsi. Intore z'Imana ntumwa kandi inkoramutima za Jambo, muhagaze iteka ku cyiza, nimugikomereho kandi mumenye iteka uko mwitwara muri iyi si, muyibemo mutayirimo, ahubwo iteka n'iteka mukora icyo Uhoraho Imana abifuzaho. Isi irabakaraga kandi isi ikabakwega, ariko kandi abahagaze kuri Uhoraho Imana ntibakwegwa kandi ntibasunikwa, kuko nyirizina baba bahagaze ku rutare, kandi urwo rutare rukaba ari Kristo Nyagasani watsinze kandi watsindiye ku musaraba. Azakomeza abatsindire kandi azakomeza abagaragarize ineza ye n'urukundo. Nimumukomereho kandi mumwihambireho, mwirinde kumurekura, ahubwo igihe cyose mumuhoberere, kandi igihe cyose mumufateho, kuko abafitiye byinshi kandi akaba akomeje kubagaragariza urukundo rwe. Hari ibimenyetso biri kugenda bibagaragarira, kandi hari ibikorwa biri kugenda bibagaragarira by'umwanzi. Muramenye rero, mumenye uko mwitwara, ntimukwegwe nabyo, ntimukururwe nabyo, ahubwo igihe cyose mumenye kwakira ijambo rya Kristo Nyagasani watsinze. Muri mu bigeragezo bitoroshye kandi muri mu rugamba rutoroshye, buri wese utuye isi, yewe ari abazi Imana n'abatayizi, buri wese ari ku munzane kandi buri wese ari ku gipimo. Uhoraho Imana ari gupima buri wese kugira ngo arebe ibiro bye, nyamara ng'iki gihe kirageze kugira ngo abafite ibiro bikeya abo bose bakurwe mu nzira kandi bavanwe mu nzira mu buryo bukomeye, kuko ari igihe cyo guhindura ndetse no guhindukiza kiremwa muntu, kugira ngo cyane cyane abaretse umurimo w'Imana bagashaka kuhoka ku bindi kandi bakagenda mu nzira Uhoraho Imana atabashakaho. Igihe kirageze kugira ngo buri wese ahindishwe umushyitsi. Igihe kirageze kugira ngo buri wese aryozwe talenta yahawe atacuruje neza. Igihe kirageze kugira ngo buri wese aryozwe ubuzima yahawe atabayemo akora neza, kuko icyo buri wese yahawe cyane cyane mu isi, buri wese agiye kucyishyuzwa cyane cyane, kuko utaragikoresheje neza ni igihe cyo kugira ngo aryozwe kandi yishyire mu buryo bukomeye. Nimukomere rero kandi mube maso, muhinduke muhindutse, mwirinde kurerega Uhoraho Imana kuko atareregwa, kandi mwirinde kumuryarya kuko areba hose kandi akamenya ikiri mu mutima wa buri wese. Naho rero mushobora kumukinga biremwa by'Uhoraho, mwebwe mwese mwiyoberanya, akenshi na kenshi mukagaragaza ko mushaka icyiza, nyamara mufite inyungu mushaka, mugahenda abandi mwibwira ko muri kubahenda kandi nyamara ari mwebwe mwihenda. Igihe kirageze kugira ngo buri wese ahabwe igihembo cye. Uwakoze neza azahembwa neza, uwakoze nabi nawe azahembwa igikwiriye inabi ye. Mube maso rero kandi mwitegure, mwirinde kwihenda mwibwira ko muhenda abandi. Mwirinde ikibi cyose cyakwanduza imitima yanyu, ahubwo muharanire neza, amahoro, ibyishimo n'urukundo, kugira ngo mubisabirane hagati yanyu. Mbifurije umunsi mwiza, nimukomere turi kumwe. Mbifurije kwakira ibyiza by'agatangaza, kandi mbifurije guhorana iteka amatara yaka, kugira ngo iki gihe muhore mu rumuri, kandi mwirinde ko umwanzi n'umwijima wabatwikira. Amahoro, amahoro. Mbifurije ineza n'urukundo nshuti bavandimwe nkunda, kandi nkomeje kubahobera ngira nti nimubeho mu rukundo rw'Imana Data, Imana Mwana, Imana Roho Mutagatifu. Mbifurije
guhora iteka mwiteguye no guhora iteka muri maso. Ndi mutagatifu Pawulo intumwa. Amahoro, amahoro nshuti bavandimwe nkunda, amahoro, amahoro.